Ikaze muri video yacu uyu munsi, ndizera ko umeze neza cyane. Ndagusaba gukora subscribe kuri channel yacu, like ndetse na comment. Uyu munsi tujya kurebera hamwe akamaro ko guhekenya shikarete ku buzima bwacu. Shikarete ushobora kwibaza ko ari yavuba nyamara yatangiye kuribwa kuva kera cyane imyaka 1600 ishize, uretse ko iya kera itari imeze nk'izisanzwe tuzi. Aho bitandukaniye ni uko izuba zongerwamo isukari n'ibindi bituma ziryohera, gusa uburyo ziribwa ni bumwe kuko zose zihekenywa kandi ukamira amacandwe kugeza igihe ishiriyemo uburyohe hanyuma ukayijugunya. Habaho ubwoko butandukanye bwa shikarete, ariko uyu munsi turi bwibande ku zitabonekamo isukari kuko arizo zitangiza amenyo. Ngiye kukubwira akamaro k'ingenzi ko guhekenya shikarete. Zirwanya impumuro mbi mu kanwa. Impumuro mbi ishobora guterwa n'indwara yo kunuka mu kanwa, kuba wariye ibitunguru, tungurusumu cyangwa se wanyoye inzoga. Shikarete zitarimo isukari rero zifasha guhumuza mu kanwa no gukesha amenyo binyuze mu gukora amacandwe menshi afasha mu kurwanya bakteri zishobora gutera iyo mpumuro mbi. Shikarete zifasha gukomeza kugera mu kanwa heza. Guhekenya shikarete ni ingenzi cyane mu gutuma mu kanwa kawe hahora hasa neza. Guhekenya niko byongera ikorwa ry'amacandwe, bityo bigafasha mu kugabanya aside yo mu kanwa no gukuramo imyanda. Ibi bifasha amenyo gukomera, kuyarinda gucukuka no kurinda ishinya korohera cyane. Zifasha kandi kurinda aside nyinshi mu gifu. Ku bantu bakunda kugira ikibazo cya aside nyinshi mu gifu nk'ikirungurira, guhekenya shikarete ni umuti mwiza wo kubirwanya. Niba ukunda kugira ikibazo cyo kugarura kwa aside, ushobora guhekenya shikarete nyuma yo kurya, bikaba byiza uriye izitarimo isukari kandi zitabonekamo mint, kandi shikarete zigabanya stress. Uko uhekenya shikarete bifasha kugabanya urugero rwa cholesterol mu mubiri, ariwo musemburo utera stress, bikanafasha kandi kurwanya kudatuza. Zifasha kugabanya ibiro. Iyo urimo guhekenya shikarete bifasha kugabanya inzara, bigatuma igihe ugiye kurya utarya byinshi. Bifasha kandi kumva udashaka ibiryo birimo isukari, ari nabyo biza ku isonga mu kongerera umuntu ibiro. Guhekenya shikarete bifasha kukwita cyane ku byo urimo. Uko ugenda uhekenya, niba ari amaraso agenda mu bwonko yiyongera, ibi bikongera umwuka mwiza ugera ku bwonko ariwo twita oxygen, bityo bugakora neza, bukagira ubushobozi bwo kwibuka ndetse bugatekereza vuba. Ubushakashatsi bwakozwe mu kinyamakuru British Journal of Psychology bwagaragaje ko uko uhekenya shikarete bishobora kugufasha gukora umurimo neza igihe kirekire, cyane cyane igihe imirimo urimo isaba gutekereza neza. Ibyo ugomba kuzirikana mu gihe ushaka kurya shikarete. Niba ugiye kurya shikarete, ni byiza guhitamo izitarimo isukari kuko yangiza amenyo. Niba uribwa cyane mu bijigo mu gihe uhekenya shikarete, ni byiza ko wazireka ukabanza ukagana muganga w'amenyo ukamenya impamvu ituma ubabara. Guhekenya shikarete ntibigomba gukuraho koza amenyo kuko nta cyabisimbura. Ubwo rero ni iby'ingenzi ko uyihekenya nk'uko nabikubwiye muri iyi video. Ukomeze kugira ibihe byiza, naho ubutaha ndagusaba gukora subscribe kuri channel yacu, share ndetse na comment.